Blog Talk Radio. Yakoze cyane Masabo Nyangezi, yarakoze rwose kuri iyo ndirimbo. Ntabwo tuyumvise yose, indirimbo Inkovu z'ibihe ngo ribari wariraye, yarariraye rero Masabo Nyangezi abize ibyo avuga. Radisha ku ijwi rya Rwanda Freedom Movement ivugira i Washington DC, saa 9 z'amanywa n'iminota 3 isaha i Washington DC, tukagira saa 3 z'ijoro n'iminota 3 i Paris n'ahandi mu Burayi bwo hagati, tukagira saa 4 z'ijoro n'iminota 3 isaha za Helsinki muri Finland, tukagira na saa 4 z'ijoro n'iminota 3 isaha z'iwacu Kigali. Uno munsi turi kuwa gatatu tariki ya 18 Mata mwaka w'2018, tukaba tugiye kubagezaho ikiganiro twibukiye hamwe Abanyarwanda bishwe bazira ubwoko bwabo. Muri kumwe nanjye muri kino kiganiro, muri kumwe nanjye Joseph Ngarambe wagiteguye, nkaba mbashuhuje mukamuri kandi na Bwana Sixwell Musangamfura, umunyamabanga mukuru w'ishyaka ishakwe Rwanda Freedom Movement. Nagira ngo rero muvandimwe Sixbel, niba uriho unyumva ufate mikro, reka nyigufungure ariko nawe ntekereza yuko ufite uburyo bwo kwigiraho, reka ndebe gatoya ko mikro ifunguye, noneho usuhuze inshuti za Radishakwe, noneho tubone gutangira kino kiganiro. Muraho Bwana Zifungarambe, uracyahumeka 6B? Mukomere, ndumva twumvikana. Nagira ngo nyine nsuhuze abumva radio Ishakwe, abumva ijwi ry'ishyaka Ishakwe Rwanda Freedom Movement, nkaba nsuhuza by'umwihariko abarwanashyaka bacu, gasuhuza Abanyarwanda bose biyemeje gukora ibishoboka byose kugira ngo mu Rwanda haboneke ubutegetsi twese twisangamo, ubutegetsi buri Munyarwanda wese yumva bumuhagarariye, bumuha amahoro,
Ndasuhuza kandi abantu bose bumva ururimi rw'Ikinyarwanda batuye mu karere k'iwacu ndetse n'abo mu bihugu duturanye, ngasuhuza n'abandi bose bazagezwaho iki kiganiro cyaba se ikiri mu Kinyarwanda cyangwa se kinasemuye mu zindi ndimi. Urakoze cyane muvandimwe Sixberry. Nk'uko benshi bagiye badukurikira hashize icyumweru, umuhango wo kwibukira hamwe abanyarwanda bishwe bazira ubwoko bwabo twawukoze tariki ya 8 Mata mwaka 2018, ariko hagati aho ngaho umuhango wari wabimburiwe n'ikiganiro mbwirwaruhame mpuzamahanga twari twaraye dukoze tariki ya 7/7, nari ngiye kuvuga mu Gifaransa, tariki ya 7/7 mwaka 2018, turebera hamwe n'abanyamahanga bari batugendereye baje kudutera inkunga muri icyo kiganiro, tubwira abanyarwanda, tubwira n'amahanga uruhare rwa Loni mu Rwanda. Mu ncamake rero ya kino kiganiro, nk'uko benshi mwabashe kwisoma ku rubuga rwa Radishakwe, kuwa 8 Mata umwaka 2018, umuryango udafite aho ubogamiye, The Rwanda Truth Commission, wakoresheje umuhango wo kwibukira hamwe abanyarwanda bahowe ubwoko bwabo. Twibukiye hamwe Jenoside yibasiye Abatutsi n'ihonyabwoko ryibasiye Abahutu, naryo twita Jenoside, tubivuge neza. Turi rero mu nkomarume z'Abatutsi n'Abahutu batinyuka kujya ahagaragara bakibukira hamwe batigunze mu mfunganwa z'amoko bakomokamo. Nk'uko nabivuze mu kanya turaza kureba mu gice cya kabiri, twari twaraye tuganiriye umunsi wose ku itariki ya gatandatu, kuwa gatandatu tariki ya 7/7 mwaka 2018, twari twaraye twitabiriye ibiganiro mpuzamahanga ku ruhare rw'umuryango w'abibumbye mu Rwanda kuva wabaho kugeza magingo aya ngayo. Abahanga bitabiriye ibyo biganiro basesenguye intege nkeya z'uwo muryango mpuzamahanga, berekana ko uwo muryango rwose ari agahomamunwa nka cya cyizere kiraza amasinde. Byakumvikana gute ko muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994, uwo muryango wa Loni wakuye ingabo zawo mu Rwanda hakicwa abarenga miliyoni? Ninde wakwisobanurira ukuntu uwo muryango wa Loni ukomeje kwicecekera ku ihonyabwoko kuri Jenoside yibasiye Abahutu mu Rwanda no muri Congo? Ni gute ubutabera bw'uwo muryango bukomeje kurangwa n'ivangura bwoko nk'uko byagaragariye mu rukiko mpuzamahanga rwa Loni nyine ruyabise urukiko rwa Arusha? Izo ngingo hamwe n'izindi turaza kuzigarukaho muri kino kiganiro tugiye nyine mugiye kugezwaho nange Joseph Ngarambe mbisubiremo hamwe na Sixberry Musangafura. Ariko kubera ko tutari busubire mu magambo yose yavuzwe icyo gihe, hari ayo twabahitiyemo, makeya, ubundi tukabaha incamake. Abandi wifuza kumva ibyahavugiwe bikomeye cyane, abaterankunga baje kudufasha muri iyo mihango yombi, iyo wo ku itariki ya 7 no ku itariki ya 8, mushobora kubasanga kuri YouTube rwose. Turaza kugenda tubabwira amazina yabo uko bagiye bavuga, bityo noneho mubishakire kubafite akanya rwose mwumva amagambo akomeye, arimo impanuro nyinshi, arimo n'amakuru menshi, arimo n'ibintu bituma umuntu yumva neza ibyatubayeho, bituma tuzabasha ku mu bihe bitaha kwirinda impanuka no kutiringira, nyine akimuhana nk'ibyo nyine byo kuko twiringiye Loni, nk'uko twiringiye Loni, no kumenya yuko mu by'ukuri twe tugomba nk'abanyarwanda tugomba kumenya ibyacu, tukagomba kumenya ubuzima bwacu no kumenya igihugu cyacu. Nagira ngo rero Sixberry, niba nta kindi wongeraho, tube twatangira tuganira kuri uriya muhango wabaye tariki ya 8, umuhango wo kwibuka ni wabaye ubwa kabiri, ariko niwo turi buhereho. Nagira ngo ufate ijambo, niba nta kindi wenda wakongera kuri kino kiganiro, tanga n'incamake wenda ntabashije ku byo ntabashe kuvuga, none tubone gutangira. Ijambo ni ryawe Sixberry. Murakoze
Yusuf Ngarambe, ndagira ngo mbere na mbere nshimire abantu bose bitabiriye waba uwo muhango wo kwibukira hamwe abanyarwanda bishwe bazira ubwoko bwabo wo ku nyine twakoreye i Buruseli mu Bubiligi kuwa munani Mata mwaka 2018, byaba n'abantu bitabiriye ibiganiro mpuzamahanga twakoze turebera hamwe uruhare rw'umuryango w'abibumbye mu Rwanda kuva uwo muryango w'abibumbye washingwa kugeza magingo aya. Ndagira ngo mbanze nshimire abanyarwanda n'abanyamahanga bitabiriye ibyo biganiro, nshimire kandi n'abaduteye inkunga kugira ngo ibyo bikorwa bishoboke, nanashimire by'umwihariko abagize komisiyo ngarete Rwanda, ni ASBL, ni ukuvuga association sans but lucratif, ni ukuvuga umuryango udaharanira inyungu. Uwo muryango ukaba wanditse mu gihugu cy'Ububiligi. Ndagira ngo nshimire mbese abayobozi b'uwo muryango udaharanira inyungu ukuntu baduteguriye biriya bikorwa kandi bakabitegurana ubuhanga, ubushishozi n'umutekano uhagije ku buryo buri cyose cyagenze neza nk'uko byari biteganijwe. Mu muhango rero kwibukira hamwe nk'uko wari umbwiye uti banza yenda utubwire incamake ya icya mbere twakoze mbese dutangira, twafashe umunota wo kwibuka wo kunamira abanyarwanda bishwe muri jenoside yakorewe abatutsi n'abanyarwanda bishwe muri jenoside yakorewe abahutu. Twahereye nyine kuri uwo munota wo kwibuka wo kunamira abo banyarwanda bazize ubwoko bwabo kandi batanahisemo ubwabo. Nyuma haza isengesho twahuriyeho twese ryo kuragiza Imana Rurema abishwe bazira ubwoko bwabo. Nyuma Yosefu Ngarambe udusesengurira ibimenyetso byagaragazaga ko jenoside yari igiye kuba. Ni bya bimenyetso mbese biza abantu babireba ntibabyiteho ngo babone ko ari ibimenyetso, ko ari intabaza zigaragaza ko hagiye kuba ishyano ahantu. Ibyo bimenyetso rero nk'uko wabisesenguye ubwo yena nawe waza kugira icyo wabivugaho kigufi kugira ngo n'abatarakurikiye ibyo biganiro kiriya gihe bamenye mu by'ukuri bimwe muri ibyo bimenyetso nk'uko wabisesenguye kiriya gihe. Nyuma habayeho ikiganiro cyatanzwe na Bwana Eugene Ndahayo, akaba ari umwe Eugene Ndahayo ni vice perezida w'ishakwe Rwanda Freedom Movement, ndetse akaba ari na vice perezida wa ndumva ari vice perezida wa Rwanda Truth Commission, muri mu nama mbese y'ubutegetsi bwa Rwanda Truth Commission. Akaba yaratanze ikiganiro cyari gifite inyito kuzirikana abishwe muri jenoside yakorewe abatutsi. Hakurikiyeho Bwana Jonathan Musonera, perezida wa Rwanda Truth Commission, ni ukuvuga mbese perezida w'uwo muryango w'iyo komisiyo nyarwanda iharanira ukuri, aza kuvuga ijambo ryari rifite iyi nyito kuzirikana abahutu bishwe muri jenoside yabakorewe. Hakurikiraho Dr. Theogene Rudasingwa watuganiriye ku ngamba zo kurwanya irondakoko iyo riva rikagera. Noneho ahaza na Dr. Nkiko Sengimana nawe atuganirira ku kiganiro cyari gifite inyito ivuga ngo kwibuka uwawe ni igihango, mu gifaransa nibyo bita devoir de mémoire. Mbese ngiyo gahunda uko yari iteganijwe uriya munsi kuwa munani Mata mwaka 2018, kandi iyo gahunda ni uko nguko nyine yakurikijwe. Twatangiye mu masaha saa munani, dusoza ibiganiro mu masaa 11, ariko dukomeza kuganira kubera ko abantu bari bishimiye ibiganiro bashaka no gukomeza kuganira tugeza hafi mu masaa moya tukiganira. Ndumva mu ikubitiro aribyo nasobanura Bwana Yosefu, ubwo ndashaka kumva mu magambo yavuzwe na bamwe muri bagenzi bacu bari bitabira ibyo biganiro.
ndagira ngo nibutse ko hari abantu barenga 60. Ikindi cyanavuzwe icyo gihe ni uko abantu baravuze batizi ko mu gihugu abanyarwanda bose ntibemerewe kwibuka ababo, ariko hanze y'u Rwanda ntawe utubuza kwibuka abacu, ntawe ubitubuza. Bikaba rero ari byiza ko ubutaha tuzagerageza kubimenyesha benshi bashobotse, kugira ngo uwo ari we wese wifuza kwibuka abe bishwe bazira ubwoko bwabo nawe murakoze. Ndagushimiye cyane Sixberry, havuzwe menshi amagambo rwose akomeye, hatanzwe ubuhamya bukomeye, hatangwa isesengura rikomeye, ariko icyo twabahitimo n'umunsi muri uko kwibuka n'ijambo ryavuzwe na Bwana Eugene Ndahayo ni minota hafi 16 mu by'ukuri riravuga byose n'ibyo abandi bavuze, ku buryo abandi bashatse andi magambo bajya kuyareba kuri YouTube rwose arahari, kandi wenda tuzagenda tugaruka ku ngingo zimwe na zimwe, kuko havuzwe ibintu bikomeye cyane birumvikana tugomba kugeza ku Banyarwanda kugira ngo bumva ku kamaro ko kwibuka, bumve ko mu gihe cyane cyane nk'abari mu mahanga badafite icyo gitugu, icyo gitutu cya leta ngome ya Kigali, bagombye kumva ku kamaro ko kwibuka, bikaba n'inzira ikomeye cyane yo kugira ngo babe babasha komora ibikomere bafite, ndetse no kureba neza uburyo ejo hazaza h'igihugu hazabasha kubera, haba abanyarwanda bazabakiriho, haba abakomokaho. Reka twumvire iryo jambo rya Eugene Ndahayo. Basabye kuvuga ku bishwe bazira ubwoko bwabo bw'ubututsi, ariko nk'uko uyu munsi ari umunsi twibuka nyine jenoside yakorewe abatutsi, tukanibuka jenoside yakorewe abahutu, ubwo murambabarira ko ntavuga iby'abatutsi gusa, n'iby'abahutu mbivuga, kubera ko uyu muhango ari uwo kwibukira hamwe. None nkaba nshaka kugira ngo nyine muri uyu muhango tugire ibyiyumviro, turebe icyo kwibuka icyo ari cyo, turebe n'icyo kwibukira hamwe bidufashamo nk'abanyarwanda. Uyu munsi rero turibukira hamwe abanyarwanda bishe bazira ubwoko bwabo. Ku batutsi bari mu gihugu hashize imyaka 24 bishwe hagamijwe kubatsemba, ikosa ryabo rikaba ari uko gusa bavutse ari abatutsi. Mwarabibonye, rwaba uruhinja, yaba umwana, yaba umugore, yaba umugabo, yaba umukecuru cyangwa umusaza, yaba ikimuga cyangwa umurwayi, bose barabishe badatoranye. Baba bo basanze mu mazu, munsi y'ibitanda, mu bisenge by'inzu, mu myobo, mu mashyamba, mu imfunzo, n'ubundi bwihisho bwose bashoboraga kuba bahungiramo barabakurikiye babasangaye. Inzara, inyota, kugirirwa ibyamfura mbi, kwicwa urubozo, gucunaguzwa, urwango rw'ababicaga nizo souvenir zabo za nyuma kuri iyi. Uwabacitse koko nuko yari umunyabugingo. Uyu munsi rero turibuka izo nzirakarengane. Bivuga iki? Kwibuka mbere na mbere ni umwanya wo kunamira no gusubiza agaciro inzirakarengane zishwe. Kwibuka ni no gukora ibikorwa bigamije guhangana n'ingaruka za jenoside. Ni umwanya wo kwibutsa amarorerwa yabaye, wo kwibaza no gusesengura icyatumye ayo marorerwa aba, kugira ngo tubivanemo amasomo. Nari ngiye kuvuga urukingo,
ruzatuma ayo marurerwa atongera kubaho ukundi. Kwibuka ni n'umwanya wo gukangurira abanyarwanda kurwanya igihe cyose n'aho ariho hose ivangura iryo ari ryo ryose igihe cyose n'aho ariho hose iryo vangura nyine rizanwa n'abashyira ubwoko bwabo hejuru y'ubundi. Ibyo babikora babinyuje mu bitekerezo cyangwa se mu ngiro, binyuze mu nyandiko, mu mvugo, mu mashusho, mu mibanire yabo n'abandi cyangwa ahandi hose bishoboka. Nubwo hashize imyaka 24 Jenoside y'Abatutsi ibaye, Abanyarwanda bakomeje kwibaza ibibazo. Bishoboka bite ko Abanyarwanda, abaturanyi, urungano, abantu bahuriye mu kazi, abakristu birara mu bandi bakabarimbura kabone niyo baba badahuje ubwoko? Ikindi kibazo Abanyarwanda bibaza bati bishoboka bite kandi biterwa n'iki ngo Leta ubundi igomba kuba yubakiye ku mahame y'uburenganzira busesuye n'ukuresha ku banyagihugu, iyo Leta ifite inshingano yo kurinda umutekano w'Abanyarwanda bose n'uwa buri wese iri itararengeye Abatutsi? Twakwiyumvisha gute ko ibihugu byateye imbere muri demokarasi byarebereye gusa? Ikindi kibazo, kuki ibihugu by'ibihangange ku isi ntacyo byakoze ngo bihashye abicanyi kandi hari ingabo za Loni zigera ku 2,500 mu Rwanda icyo gihe, ahubwo bigategeka ko izo ngabo zihava aho gutabara? Ibyo ngibyo ni ikibazo twari turiho ejo ubwo mwagiye mwumva ibisobanuro. Ibibazo byose n'ibindi ntarondoye birasaba ibisubizo. Kuba tudashobora kubyiyumvisha tukaba nta n'ibisubizo tubifitiye ubu, si impamvu yo gutera. Iyi akaba ari imwe mu mpamvu zatumye dushyiraho Rwanda Truth Commission. Abanyarwanda bakwiye kandi kumva ko kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi atari iby'Abahutu gusa, nako atari iby'Abatutsi gusa cyangwa Leta na Ibuka za Vega, ARG n'andi mashyirahamwe y'abacikacumu. Kimwe n'uko kwibuka Abahutu bishwe na FPR guhera muri 1990 no guharanira ko ubwicanyi FPR yakoreye Abahutu mu Rwanda no mu mashyamba ya Congo ibageza gusa kuba ari Abahutu buhabwa nk'uko bikwiye inyito ya Jenoside, bitagomba kuba iby'Abahutu gusa. Biratangaje kandi biteye isoni n'agahinda kubona uburyo Abanyarwanda bahanganisha kwibuka ababo. Abatutsi ku ruhande rumwe bakumva ko ababo bishwe ari bo bonyine bagomba kwibuka, Abahutu ku rundi ruhande nabo bakumva ari bo bafite akababaro bonyine, nk'aho akababaro ari umwihariko w'ubwoko bumwe cyangwa nk'aho abo mu bwoko bundi bapfuye bo nta gaciro ka muntu bafite, cyangwa se nk'aho hari ishema, nk'aho ari ishema buri bwoko buvana mu kuba bwarakorewe Jenoside. Kwibuka ni igikorwa kireba Abanyarwanda bose, ubwoko baba barimo bwose n'akarere baba baturukamo kose, baba abagore, baba abagabo, ni igikorwa kireba Abanyarwanda twese kuko twabishaka tutabishaka dusangiye gupfa no gukira. Kwibukira hamwe Abanyarwanda bose bishwe bazira ubwoko bwabo nk'uko twabitangiye kandi tukaba tuzanabikomeza, ni inzira yo gufatanya urugendo mu nzira y'ubumwe, gusangira ishavu n'akababaro nk'Abanyarwanda, kimwe no gusangira ibyiza by'igihugu ni ugushimangira ubunyarwanda. Ni intandaro y'ubworoherane, ni fondasiyo yo kubakira hamwe ejo hazaza heza.
kubakira hamwe ejo hazaza guharanira impinduka nk'uko tubivuga ni ugukora icyo ari cyo cyose cyakumira ingengabitekerezo zisumbanisha abanyarwanda guharanira impinduka ni ukuvugisha ukuri ku byabaye intambara y'ukuri igomba kuba iyacu twese nibyo dukunze kwigisha mu ishyaka ryacu Rwanda Freedom Movement ishaka ihakana rero rya jenoside y'abatutsi igeze rigomba kurwanywa niba dushaka impinduka nyayo no kugangahura igihugu cyacu kimwe n'uko iterabwoba rishyirwa kubemeza bakanatanga ubuhamya ibimenyetso ndetse n'amazina y'abakoze jenoside y'abahutu nabyo rigomba kurwanywa kuba harabaye jenoside yakorewe abatutsi ntibivuga ko yakorewe abahutu igomba gupfukira jenoside yakorewe abahutu ntisiba jenoside yakorewe abatutsi kuba izo jenoside zombi zarabaye ntibigomba gufatwa nk'aho abahutu n'abatutsi baguye inzu kuba zombi zarabaye ntibisonera ababikoze bagomba kubiryozwa mu rwego rw'ubutabera no mu rwego rwa politiki intambara y'ukuri ni inshingano ya buri munyarwanda responsabilite yacu nk'abanyarwanda devoir moral yacu ni ukwemera ibyabaye kandi tukabiha izina rikwiye ni ukuvuga jenoside yakorewe abatutsi na jenoside yakorewe abahutu ku ruhande rumwe guhakana gupfobya se jenoside yakorewe abatutsi witwaje ko uwafashe ubutegetsi arusha ubukana emerendisederi interahamwe mpuzamugambi vawa ndetse ko ari we nyirabayazana ko ari we washoje intambara ko ari we wahanuye indege ya Habyarimana ni nk'aho haba hari umwicanyi mwiza n'umwicanyi mubi ni nk'aho kwica abatutsi ari igikorwa cy'ubutwari bityo abicanyi b'abahutu bakaba ntacyo bagomba kubazwa ngo kuko birwanagaho mbese muri make abatutsi bari ni ugusika umunyu ku gisebe cy'umufunzo ni ukubuza abacikacumu uburenganzira bwabo bwo kwibuka no kunamira ababo ku rundi ruhande uhakana jenoside yakorewe abahutu ubita bose abicanyi cyangwa se kubabonamo isoko y'umutekano muke ku batutsi bityo kubica ngo akaba ari ukurinda ubusugire bw'abatutsi ni ukwambura abahutu ubumuntu ni ukwirengagiza akababaro kabiciwe ni ugufata abahutu nk'abenegihugu bacagase jenoside yakorewe abatutsi bo mu gihugu imbere na jenoside yakorewe abahutu mu gihugu no mu mashyamba ya kongo zigomba kuba inkomanga kuri buri munyarwanda kuko ari ibimenyetso bidakuka by'uko hari abanyarwanda bibwira ko baruta abandi bityo bakibwira ko bafite uburenganzira bwo kubambura ubuzima u rwanda ni umubare w'abanyarwanda bose nta kureba ubwoko akarere umuryango cyangwa izindi mpamvu zose bamwe bashobora kuririraho mu gusumbanya no kuvangura abanyarwanda nk'umurage w'abakurambere u rwanda si isambu bwite y'ubwoko ubu si isambu ishobora kugurishwa guterwamo imirwi cyangwa se kugabanywamo kugabwamo ibikingi biturutse ku bushake bw'umuntu umwe cyangwa agatsiko k'abantu kishyira hejuru y'imbaga y'abanyarwanda cyangwa se kakihitiranya n'u rwanda abibwira ko bashobora kurubamo bonyine nyuma yo gusemba abandi bakoresheje za ntamungano y'umwanzi umuhoro cyangwa agafuni na karakiniko abibwira ko bashobora kumara amazi mu ngungu bakoresheje akayiko abibwira ko bashobora
kugira abandabarira ubuziraherezo abo bose bari imbere. U Rwanda ni ingobyi ihesha abanyarwanda bose, kiriya gihugu ni icyacu twese, tuzarubanamo kugeza igihe isi izashira. Kubangamira umwe mu nyabutatu nyarwanda ni ukubangamira abanyarwanda n'u Rwanda. Kwica Abatutsi ni ukwica abanyarwanda n'u Rwanda. Kwica Abahutu ni ukwica abanyarwanda n'u Rwanda. Kwica Abatwa ni ukwica abanyarwanda n'u Rwanda. Kwica umwe mu nyabutatu ni ukwica umuntu. Mu bihe nk'ibi rero tujye tunashimira, ntabwo bakunze kubivuga, Abahutu bagize ubutwari bwo kurwanya ubwicanyi ku buryo ubwo aribwo bwose no guhisha inzirakarengane z'Abatutsi. Abenshi muri abo abicanyi b'impande zombi zarabahitanye. Icyifuzo cya Rwanda Truth Commission ni uko uyu muhango wo kwibukira hamwe usibye kongera ibikomere, gufata mu mugongo abacitse ku icumu no gusana imitima, wabera abanyarwanda uburyo bwo kubahuza, bwo kwisungana no kubafasha kurenga ibibatanya aho kuba impamvu yo kubacamo ibice. Nuko kandi wabera abanyarwanda inzira yo guhanga ejo hazaza heza n'inzira yo kubana mu mahoro. Nuko wabera abanyarwanda icyuhagiro cyo kubihuza umwe bakagihuntu, cyo kureka kwibonamo mbere na mbere ubuhutu, ubututsi cyangwa se ubutwa, ubukigasi cyangwa ubunyenduga, bityo tugasezerera burundu leta twibwira nyamara twibeshya ko zivugira abahutu, ko zivugira abatutsi, cyangwa se ko zivugira abakiga cyangwa se abanyanduga, nyamara zivugira kandi zikorera inyungu z'udutsiko twihishe inyuma y'amoko cyangwa uturere. Bityo hakajyaho leta ishyizweho n'abanyarwanda ivugira kandi ikorera inyungu z'abanyarwanda na buri munyarwanda wese. Murakoze. Arakoze cyane Eugene Ndahayo, nshuti za Radishakwe. Twibutse ko turi mu kiganiro twibukiye hamwe abanyarwanda bishwe bazira ubwoko bwabo. Umuhango wabaye ku itariki ya 8 za kuno kwezi turimo, no kuvuga ko hashize icyumweru kimwe gusa n'iminsi itatu. Nagira ngo rero muvandimwe Sixbert, iryo jambo rya mugenzi wacu Eugene Ndahayo rirasobanura neza ingengabitekerezo y'ishyaka ryacu Ishakwe Rwanda Freedom Movement, rigasobanura neza impamvu zo kubaho kwa Rwanda Truth Commission, no kuvuga Commission Verite Rwanda, cyangwa se ubishyize mu Kinyarwanda Commission Ukuri Rwanda. Ijambo ni ryawe rero Sixbert, iriya jambo rya Eugene rivugira rikerekana ingengabitekerezo y'iryo shyaka ryacu, rikerekana impamvu zo kubaho kwa Rwanda Truth Commission. Dukangurira abanyarwanda kwitabira ku bwinshi. Ariko rero hagati aho ngaho, nubwo iryo jambo ryivugira, ntabwo havuze n'abandi benshi cyane muri uwo muhango. Nibutse yuko abantu bashobora kubabona kuri YouTube, wabavuze amazina yabo, amagambo yabo komeye n'ayakomeye munasha ko yabona kuri YouTube. Nagira ngo rero Sixbert, utanagiye kuri iryo jambo ryivugira, wenda ube wanagira n'icyo uvuga ku bindi byose byavuzwe mu nshamake, kugira ngo tuze kureba kiriya gice cya kabiri, ni ukuvuga icyuriya muhango wundi w'ikiganiro mbwirwaruhame mpuzamahanga ku itariki ya 7 Mata wari wabanjije icyo kiganiro. Ije muri rya we Sixbert. Murakoze Yezu Fungarambe. Biraruhije kugira ngo umuntu abe yavuga incamake y'amagambo yavuzwe kuri uriya munsi, kuko nk'uko tumaze kubyumva ahangaha, ijambo rya Bwana Ndahayo Ujeme ni ijambo rikomeye cyane. Buri jambo ririmo, buri nteruro usanga
ifite ubutumwa bwihariye kandi bukomeye cyane, ni ijambo rigaragaza mbese ko ari uwarivuze ari abantu kibashishikaje ari igihugu ari abanyarwanda atari ikibazo cy'amoko cyangwa cy'uturere n'ibindi bishobora gutanya abantu. Ririya jambo ni ishusho koko ya komisiyo kuri Rwanda, la komisiyo ya hete Rwanda cyangwa se the Rwanda Truth Commission, ni ishusho y'ubutumwa bwayo bwo kuvuga bati dushakishe duharanire ukuri ku byabaye mu gihugu cyacu, ukuri kutavangura abanyarwanda, ukuri kutavangura abapfuye, ukuri kutavangura abishwe. Ririya jambo riragaragaza mu by'ukuri uburemere duha cyangwa se agaciro duha ibyabaye mu gihugu cyacu, mbese n'umurage bigomba gusigira ari umunyarwanda uriho ubu ngubu n'umunyarwanda w'ejo n'ejo bundi. Iriya jambo ni ijambo rikomeye cyane, nabaza ko dukwiye no kuzagarukaho, bityo nkaba mvuga n'andi magambo yavuzwe akomeye cyane uriya munsi, kuvuga incamake yayo mu by'ukuri ni kuvuga akantu gato cyane ku butumwa burebure cyane. Nk'iryo jambo rya Eugene Ndahayo ryavuzwe mpari, nongeye no kuryumva nyuma yaho, mbyumvire kuri biriya biganiro bagenzi bacu bashyize kuri za YouTube, n'ubu ndongeye ndaryumva. Ni ijambo riremereye, ni ijambo rigaragaza ko ari umuyobozi, ari umuntu ureba kure cyane, ari umunyapolitiki ureba kure cyane, ari umwe muri bake cyane u Rwanda rukeneye mu by'ukuri, kugira ngo u Rwanda rw'ejo twifuza rutavangura abanyarwanda, kugira ngo urwo Rwanda rushobore kugerwaho. Nkaba ngira ngo mushimire by'umwihariko kuri iryo jambo bateguye iriya gahunda, ubwo ndavuga iriya komisiyo ya Hete Rwanda, uriya muryango w'Umubiligi wateguye iriya gahunda, na bagenzi bacu mbese baba mu gihugu cy'Ububiligi, nabo bakoze ibishoboka byose kugira ngo iya gahunda ishoboke. Ndumva ntunze kuba inyuma rwose, kuko nawe hari ikiganiro wakoze gikomeye cyane werekana ibimenyetso byacaga amarenga byerekana ko jenoside igiye kuba mu Rwanda. Ibimenyetso ntabwo ndi wikwime ndaza kugira ngo tunabiganire ku bundi buryo, cyane cyane ko nifashishaga ibinyamakuru, kuko nagiye kureba uko abahigwaga batekerezaga mbere y'uko iryo shyano rigwa. Nifashisha ibinyamakuru, turaza kubiganira mu kanya, turabikurikizaho. Ariko hagati aho ngaho reka tunashimire ibitangazamakuru byari byaje kugira ngo bidukurikire, ndetse bikaba byaranatangaje bimwe na bimwe, byaratangaje imihango uko yagenze. Aha nashimira rwose BBC Gahuza Miryango, yanakoze ikiganiro Imvo n'Imvano, yahaye rwose umwanya munini cyane twa iyo mihango. Twashimira ikinyamakuru gitangazamakuru Ikondera Info, hari n'abayisipanyoli bari baje, nubwo tutarabona uko babigenje, bafashe amashusho, bafashe za video televiziyo, hari n'ababirigi. Abo bose nagira ngo nyine dufatanye kubashimira, tutayibagirwa, kuko burya iyo ufite ibyo ukora ntihakabura bibisakaza, burya hari ikigabanukaho kinini cyane, ngira ngo ndumva nta muntu utabizi. Hanyuma rero wari uvuze uti tuganire gato kuri ibyo bimenyetso byacaga amarenga, ariko uramfasha cyane cyane ko muri ibyo bimenyetso uri muba uranyumva. Ndahari rwose, ndagufashe kuko nanjye nari mpari. Wari uhari, si uko wari uhari gusa ndiho mbivuga, ariko nifashije cyane nk'uko wabibonye, nifashije cyane ikinyamakuru wandikaga cyasogaga kenshi, ikinyamakuru isibo cyasogaga kenshi cyane, nako kabiri mu kwezi niba narebye neza. Nkaba rero nagiye mu isesengura ryose byagiye bivugwa, cyasogaga inshuro imwe mu cyumweru, ni ukuvuga inshuro imwe mu kwezi, utyo inshuro imwe mu kwezi, utyo urumva ko nayo mbigabanyije.
icyo kinyamakuru yari ibintu byose byabaga mu Rwanda nagiye mbisanga mu nasesenguye ibinyamakuru byose byanyuraga mu Rwanda mu mwaka w'1998 ni akazi nakoze ku mwaka wose ndeba mu nyamakuru nari nabisabwe n'urukiko mpuzamahanga rwa Arusha nakoreraga icyo gihe bati mbese hari ibimenyetso byagaragazaga yuko abatutsi bagiye kwicwa mwarabinsabye rero ngo mbivugaho gatoya mbivugaho mvuga nk'ubuhanuzi bwa tutari twitayeho nkanjye rwose nari mu batabwitayeho bwo 1982 kubajyaga ikibeho aho bahavaga nyine avuga ngo ababonekewe by'umwihariko witwaga mu Muriki Alphonsine ko yabonye Bikira Maria aza arira akabwira ati bigiye kuba mu Rwanda imivu y'amaraso igiye kwameneka mwese mupfukame musenge mu binyamakuru mwarabyanditse muri benshi cyane cyane wowe ariko n'ibindi binyamakuru abantu benshi barabyanditse ndetse no mu ntambara bimaze no kuba habayeho n'abandi babivuze no ku maradiyo byasubiwemo gusa rero icyo kimenyetso harimo abavuga ngo Bikira Maria ntibamwemera harimo abavuga bati wenda se uriya muntu wamubonye ni umutekamutwe buri wese yifata uko ashatse ariko hari abantu benshi bajyaga kibeho ndetse ubu ngubu kibeho habaye sinzi uko babyita ahantu hatagatifu hagendwa n'amahanga ariko icyo gihe baratubwiraga ntitwumve niho nahera ariko rero Sixbert hari ubuhanuzi nyine bwa gikirisitu ukomotse kuri Bikira Maria n'abandi ariko icyo nibagiye kuvuga uriya munsi ahubwo nkakivuka narangije kuko wari MC ni wari metre wa seremoniye kambari we nshinja wabaguri hureba ku isaha hari ikintu nashaka kuvugaho nayo ndakibagirwa kandi mwarabyandikaga izindi mpanuro zisanzwe yego kubera ko igihugu cyacu hari mu bukirisitu bwinshi usanga abandi bahanuzi bakunze kuvuga ko ari abatekamutwe ndetse ko ari amashitani ko ari abakozi ba shitani ariko ari umuntu wa munsi ntavuze umuntu witwa Magayane n'abandi bahanuzi cyangwa se buri wese ashobora kubita uko ashatse hari bamwe bitwa ba Magayane abitwa ba Mukunzi abitwa ba Muka izina ndaryibagiwe hari na Nyirabiyoro nawe yarahaniye rwose avuga ko amaraso azatemba mu gihugu ngo ubwacu bw'umusizira bwarwo y'inzira bugahura nyine tukigira abazura zicuza ko babyaye utyo nabyo hari uwo nari nibagiwe ni Mukabaziga nawe yarahanuye abitwa Mukunzi n'abandi ndetse hari abavuga ngo Habyarimana ngo bazayirasa avuye mu mahanga hari uwabivuze nzabishaka rwose ko ndabifite nabikozeho hari wavuze ngo bazamusogotera mu rufunzo ibyo byaravuzwe hari byinshi byavuzwe hari ibintu bavuze ngo u Rwanda ngo ruzagezaho ngo rufatwe n'abantu b'amahanga ngo abasirikare b'amahanga ngo bazababishikana n'imbwa zirya bapfa ibyo arabibonye ngo abantu bazapfa ku buryo ngo umuntu ngo kugira ngo arahure azajya ava ku gasozi akagenda urugendo agiye ku kandi kugira ngo abone umuriro ibyo byose byaravuzwe ndetse rero Sixbert nkwibutse ibyo ntavuze uriya munsi mu kinyamakuru cyawe hari ahantu hari article yigeze kwandika ugira uti Habyarimana rero kuri gukora amananiza kwishyirwa mu bikorwa ry'amasezerano ya Arusha kandi uzi neza ko ushobora kubigwamo rwose waduhoye uti ibintu biriho biba dore ko harimo n'ibyo FPR yakoraga iriho yica abantu ariko muri wowe nanjye n'abandi bahigwaga ubu ntitwanabivuga ko twahigwaga kuko abahigwaga ubu byabaye ubwoko wowe waravuga uti ntukina byibuka wenda muri iyo raporo nakoze bose aho wavuga guti Habyarimana rero yego interamwe zawe zisasira matera menshi matera nini cyane y'abantu mutavuga rumwe n'abatutsi ariko nawe bizaguhitana wagize icyo ukora sizi niwe wikwiye article 6 ntabwo nyibuka ariko twanditse ibintu byinshi cyane kiriya gihe rwose cyane cyane ko twabonaga ibimenyetso
byaganishaga kuri jenoside bigenda byiyongera byiyongera ndumva twaragiye tubivugaho kenshi cyane koko nzakurangira rero iyo nimero y'ikinyamakuru cyawe ndakubwiza ukuri rwose ntabwo nabivuze ejo bundi muri cya kiganiro kuko wabagore ureba ku isaha kandi koko uwavuga ibyo bimenyetso byafata umunsi wose twari dufite igihe gitoya cyane cyo kugira ngo tubivuge ibyo bintu nzabiguha mfite n'ibindi byinshi kuko ni ibintu nakozeho umwaka wose ndeba abantu mu by'ukuri bacurwaga abari bafite ibicuro nyine byo bibacura nk'uko mu Kinyarwanda wenda batoya ntibazi gucurwa igicuro hari igicuro kivuga nabi gisura nabi hari igisura neza hari n'ibisura nyine ishyano umuntu ati nacuza ati karabaye akajya kuraguza ndetse ibicuro byari bihari ibimenyetso byari bihari muri ibyo binyamakuru byuzuyemo aho mu by'ukuri abaje gupfa havuga bati muratumara ariko namwe ntibizaborohera nta kitarimo ndetse rero ubwo niyo ni presse y'abahigwaga nuvuga abatutsi nabo muri opposition ubu bisigaye byitwa ko bahigwaga ari abatutsi gusa ariko abo muri opposition bari benshi cyane bahigwaga noneho rero hari n'ababahigaga nabyo sinabivuze cyane uyu munsi icyo navuga ni uko nabo bari bazi neza ibyo bazakora ngira ngo uribuke indirimbo njya mbona amagambo menshi ari havuga ngo nta cyateguwe none se 6B iyo abantu b'interahamwe n'impuzamugambi bica ku manywa y'ihangu ntihagire umuntu umwe ubakabukira kandi bafite ababogeza bafite ishyaka ribishingiye ntiribamagane barangiza bakaririmba indirimbo zo kuvuga ngo tuzabatsembatsemba izo zari indirimbo wari usanzwe uzi mwarazandikaga mu binyamakuru byanyu mwarabivugaga ntihagire ubakoma ngo avuge ati iryo jambo rirabujijwe nta munyarwanda ugomba kwica undi munyarwanda muzize igitekerezo cye cyangwa muzize ubwoko bwe ibyo ntibigeze ubyumva ahubwo ukumva avuga ati rwose interahamwe tuzaba twazikwije hose tuzazambika tuzamanuka noneho nyuma yaho hakaba hakiri abantu bavuga ngo nta cyateguwe hari abataka bazi ko bati turashize bati muratumaze ndetse nyine nk'uko nabivuze mu kanya bamwe bakavuga batari kwe bavuze ko nawe Habyarimana bizaguhitana rwose ikinyamakuru cyawe nzakubwira nimero zacyo tuzashaka kanya nzakubwira n'imero zabyabivuga n'amagambo yari abirimo ibyo byose abantu uyu munsi bakaba bavuga ngo nta cyateguwe ijambo ni ryawe 6B dukomeze tubiganire uko ariko tuzashaka n'akandi kanya ijambo ni ryawe nibyo ikigaragara ni uko kiriya gihe ubwo ndavuga muri 1991, 1993, 1994 ibimenyetso byacaga amarenga yuko mu gihugu hagiye kumeneka amaraso menshi byaragaragaraga byagendaga kandi byiyongera ku buryo buri wese wari mu Rwanda kiriya gihe ndavuga umuntu nibura usobanukiwe yabonaga ko igihugu kizatemba amaraso imbarutso niyo umuntu atabonaga ariko umuntu yabonaga ibimenyetso ko igihugu kizatemba amaraso kandi umuntu akanabona ko ayo maraso azaba ari amaraso y'abanyarwanda bose atari amaraso yenda y'ubwoko ubu n'ubu umuntu yabonaga ko ibyo bimenyetso bigenda byiyongera ndibuka ko indi nyandiko nibuka twakoze no mu kinyamakuru icyo gihe twaravuze ngo Habyarimana napfa hazahunga abanyarwanda barenga za miliyoni nk'eshatu ndibuka ko ibyo twabyanditseho ndetse bamwe mu bahagarariye ibihugu byabo mu Rwanda icyo gihe hari abahamagaye ngo tugirane ibiganiro nyine byihariye nyine byawe n'umuntu ahamagara undi ngo bakicara bakaganira bambaza ngo kuki ntekereza ko hashobora guhunga miliyoni nk'eshatu kuki hahunga abantu benshi bigeze aho ngaho icyo gihe nyine nasobanuraga yuko ikibazo uko cyari giteye mu Rwanda byagaragaraga yuko umuyobozi w'igihugu icyo gihe nyine yari perezida Habyarimana ko aramutse yishwe aramutse apfuye ko abantu abanyarwanda benshi cyane cyane ko igihugu cyari mu ntambara cyane cyane ko nerekanaga ko inkotanyi za gufata leta kandi abanyarwanda benshi bakaba bari bagifite ubwoba batazi inkotanyi mbese bafite ubwoba ati inkotanyi ni ziza bizagenda bite
ubwo ahamini banareberaga ku baturage baturutse mu gace inkotanyi zabagamo agace inkotanyi zari zarafashe agace ka Byumba igipande cya Byumba inkotanyi zari zarafashe abaturage barenga miliyoni bari barahunze baza ku nkengero z'umujyi wa Kigali hariya za Kabuye abaturage baturutse za Byumba iyo ruguru nyine baraje baza iruhande rw'umujyi wa Kigali ibyo rero bikaba byaragaragazaga yuko inkotanyi ziramutse ziteye intambwe zikaza zigafata igihugu ko nyine hari abaturage bahunga igihugu ari benshi cyane aho rwose nta n'ubwo byasabaga kureba kure cyane byarigaragazaga ko inkotanyi nizifata igihugu mu buryo butumvikanweho mu buryo bw'intambara ko abaturage benshi bazahunga kandi barahunze koko ikindi twavuga nyine koko twavuga ko ubwicanyi buzibasira abatavuga rumwe na leta bukanibasira abatutsi by'umwihariko nabyo niko byagenze kuko mu ntambara y'1990 iyo ntambara yashinzwe na FPR Inkotanyi kuva intambara yatangira igihande cya leta y'u Rwanda igihande cya leta y'u Rwanda cyane cyane n'amashyaka amaze kuza ubu cyane cyane na bwo za MRND na za CDR bakindagiraga cyane ko abatuye mu Rwanda ari abatutsi bityo bagasa naho batunga agatoki umuntu wese w'ubwoko bw'abatutsi bakamutunga agatoki nk'aho afite uruhare muri iyo ntambara yatewe n'impunzi z'abatutsi koko zabaga nyine hanze y'u Rwanda ariko abamutse n'agahinja n'udafite ahahuriye na byo icyo kimenyetso nacyo cyarigaragazaga cyane ndetse hari n'abantu banabyigishaga banavuga nyine yuko nkuko bazatsembatsemba ni nk'ibyo ngibi by'izo ndirimbo za CDR hari indi mibare bafite nyine ngo tubatsembatsembe ibyo bintu byari bihari ku buryo uvuga ko bitari bihari niyo avuga ngo ngura inzira we uzajya he ngo ngura inzira we uzajya he narayikozeho mu rukiko mpuzamahanga ndibuka kandi ko twanatangaje n'inyandiko zagaragazaga ibintu by'imyitozo yakoreshwaga interahamwe imyitozo ku buryo interahamwe ngo zatozwaga ku buryo zishobora kwica abantu benshi cyane mu gihe gito cyane icyo nacyo cyabayeho none se abantu batozaga yego amashyaka yose yari afite urubyiruko yari afite insoresore ariko izo nsoresore zose ntabwo ariko zatojwe muri ubwo buryo ngo zitozwe ibintu byo kwica gutyo insoresore zo mu yandi mashyaka icyo nari narakurikiye icyo gihe kandi nari mukuru bihagije nari umuyobozi w'ikinyamakuru nakurikiraga buri munsi byaberaga mu gihugu hose insoresore zo mu yandi mashyaka zatozwaga ibintu byo gucengeza amatwara y'ishyaka no kuba zajya kuba zabuhoza abantu wa mugani zihatira abantu kuva mu ishyaka bari barimo bakaza murindi aho kugira ngo usange ko abantu bari batozwa ikintu cyo kwica cyo kumena amaraso y'abandi banyarwanda ariko interahamwe ibimenyetso byaragaragaye kandi byaturutse muri bamwe ibimenyetso byaturutse muri bamwe mu interahamwe bavuga yuko nyine bariho batozwa ibintu bya gisirikare ndetse n'ibintu byo kwica ku buryo abantu bashobora kwica abantu benshi mu nterahamwe za MRND n'umuhuzamugambi za CDR icyo kintu cyari gihari kuvuga rero ngo n'abajepe bakambara za uniforme abajepe bakambara za uniforme bakazizamo wagira bakagutunga pistol yego kuvuga rero ngo abo bantu ngo nta kintu bateguraga none uravuga ute se babatozaga kwica ari ukugira ngo bazajye kwica inkoko bazajye kwica ihene bazajye kwica amatungo babatozaga kwica iki uretse ko ubwabo bivugiraga ko ari ukwica abantu ko aricyo batozwaga ku buryo rero uvuga ko atari cyo babatozaga icyo gihe ubwo nawe yagira uko abisobanura tukumva ko kuri kwe ariko ibyo twabonye nk'abantu bakuru bari mu Rwanda kiriya gihe twarabibonye ko interahamwe mu gihugu hose zari za imitwe y'interahamwe yari yarubatswe mu gihugu hose ihabwa imyitozo inyuranye ndetse zimwe muri zo zikemeza ko zatozwaga kuba zakwica abantu benshi mu gihe kigufi cyane uvuga rero ko ibintu bitari ukuri mbona ari ukwirengagiza amateka cyangwa se kuba atazi amateka kiriya gihe
ndagushimiye cyane nagira ngo none tunave muri yo press ya opposition abo nyine bavuga bati muratumaze ewe nawe urimo kuko ari umwanditsi kandi nahubwo nari nabigabanyije ubwo ngo mvuga ngo byasohoka ngo ikinyamakuru cyari cyasohoka kabiri mu kwezi wambwiye ko cyasohoka kane mu kwezi kandi rwose nari nabikubwiye hari ikintu cyiza cyane muri icyo kinyamakuru cyawe nuko buri nkuru yose wayihaga itariki ukavuga uti byabaye aha byabaye kuri ino tariki bibera n'ahangaha igihe byaramfashe cyane mu nyamakuru byinshi cyane byanditse inkuru nagiye nkoresha icyo gihe ikinyamakuru Isibo cyabaga gifite amatariki gifite naho ibintu byabereye gifite nabo byakorewe n'ababikoze uko cyabaga cyabishoboye bityo bigatuma ubasha kumva neza ikibazo tugere noneho mu nyamakuru byari biri ku ngoma ya MLNDCD ibintu ikinyamakuru tuvugiye cyari hejuru ya byose icyo gihe mu byandikwaga ntabwo ingezo wacyandikaga mu by'ukuri kuko wenda bitatu bine bya mbere ingezo yabyanditsemo uko yandika ndamuzi kuko dore ndanamuzi ubwo sina nabivuze icyo gihe ingezo namubereye umuyobozi mu ntangiriro z'imyaka za 80 uko yandika ndakuzi turaziranye cyane ndetse nandika za kangurana nyuma yaho amaze kuba umustari twarahuraga tukaganira kuko ne namboye umuyobozi kandi twari twarabanye neza tuganira neza bityo rero ibyakorwaga byakorwaga n'abantu mu by'ukuri bize byakorwaga na ya services z'iperereza za Habyarimana nizo zandikaga muri kangura zikandika amahano mu kinyarwanda kinoze mu by'ukuri cyane cyane amanimero guhera nko kuri nimero ya gatandatu ya kangura muri za nimero za kangura ngira ngo uribuka aho muri ya myaka nyine nyuma y'amasezerano ya Rusha bavuga ngo Habyarimana azapfa mu kwezi kwa 12 urabyibuka 6b nduba ari ukwezi kwa 12 kwa 93 hari hasigaye mu by'ukuri amezi ane ngo apfe ariko urabyibuka ikinyamakuru cyarabyanditse cyakangura ibyo nabyo sinabivuze ejo bundi mu bimenyetso nabyo umuntu yavugaga ati ngeze yasaze iki cyose nta wabibonaga gusa rero mu binyamakuru byawe nawe waravuga uti ko uzapfa ko magayane yabivuze n'abandi bantu bazabivuze uri mu biki wahosheje wakoze uko ushoboye kose kugira ngo habeho amahoro ukareka kunaniza gushyirwa mu bikorwa ari amasezerano ya Arusha kandi koko habayeho mananiza akomeye kabone nubwo FPR uyu munsi tuzi neza yuko nayo yabigizemo uruhare rutari rutoya ariko twarebaga aho turi kumwe kuko twabaga tubiruzi tuhibereye hari n'ibindi bintu ntavuze ariko nigeze kuvuga mu nabyo by'ibimenyetso byacaga amarenga umuntu yabyita atyo si ibimenyetso nako ni nabyo ni ubuhanuzi umuntu yabyita oya nako ni ibimenyetso kuko nizo serivisi zabyandikagamo ni muri kangura sinibuka nimero yawe ko narayitanze mu rukiko rwo mu Bubiligi mu rubanza rwa majoro ntuyahaga aho muri nimero wenda nzashaka nkayibona aho ngeze Hassan yandikaga avuga ngo rero ngo rwose abahutu murashize ngo abahutu bazarakara bice abaminuwari yavugaga umubare w'abane urankurikira neza 6b nimero nzayishaka nzayibabwira ati abahutu murashize kuko abahutu bazarakara bice abaminuwari bane noneho ingabo za minuwari z'ababigi zisubiri wazo turwane n'inkotanyi niturwane inkotanyi zidutsinde nizimara kudutsinda noneho hasigare ko abahutu bazicwa urubozo ibyo bintu birahari biranditse nabitanze mu rukiko rw'umubirigi muri aho nari umutangabuhamya mu rubanza rwa majonto yahaga ibyo narabitanze niyo nimero nayitanze nzayishaka nayo ni wenda mu biganiro bitaha nzayibabwira mbabwire rwose ni n'amagambo neza akuye muri iyo nimero sizi ni wayibukaga 6b ntabwo nayibukaga neza ndabikubwira ibyo ngibyo rero aho rwose mu yandi magambo biya byabaye byo kwica abaminuwari b'ababirigi byari biteganyijwe n'abantu bo mu gatsiko ko kwa Habyarimana biranditse ngo tuzica abaminuwari nduva ababirigi bane nduva baravugaga umubare wa bane bishe icumi ariko bavuga icyo gihe umubare wa bane ngo noneho ngo ababirigi ngo nta kindi bazakoretse kujya iwabo
biranditse Sixbay nk'icyo kimenyetso nacyo nibagiye kukivuga nibagiye kukivuga ubundi rero ni ibimenyetso bikomeye bigaragaza yuko mu by'ukuri ibyabaye mu Rwanda atari ibintu byatunguranye ijana ku ijana ni ibintu byateguwe ahubwo ibaza ukuntu abantu babyirengagiza bakavuga ngo ni ibintu byatunguranye ni umujinya abantu bagize kandi bigaragara nyine ko hari abantu kuko bari bafite za gahunda z'ubugome z'ubwicanyi kandi izo za gahunda zikaba zaranabaye ndibaza ko mu kiganiro ugomba kuba warabivuzeho kuri disikuru yakorewe mu ngororero na Dr. Leon Mugesera ndumva ashobora kuba warayivuzeho naho tariki ya makumyabiri na kabiri z'ukwa cumi na kumwe umwaka w'ibihumbi bibiri magana cyenda mirongo icyenda na kabiri yego nayivuzeho yari nabaye kuri ni Habyarimana mu Ruhengeri tariki ya cumi na gatanu hari hashize icyumweru gusa Habyarimana nawe akoze indi mu Ruhengeri ku itariki ya cumi na gatanu z'uku kwa cumi na kumwe mirongo icyenda na kabiri komeza bavuga nyine bakata amajosi yego ahubwo kuba zakata amajosi abantu bakabanyuza muri Nyabarongo ibyo rero ntabwo umuntu yavuga ko bitabayeho cyangwa se ko hari ikindi byavugaga kitari icyo ngicyo ndumva koko nk'uko icyo kiganiro cyakozwe nk'uko twabwiye abantu ko bashobora kubona ibyo biganiro byose kuri YouTube ko nyine byaratangajwe kandi wowe tuzanabishyira ku rubuga rwa interineti rwa Komisiyo Verite Rwanda kuri Rwanda Truth Commission muri iyi minsi iri imbere icyo gihe abantu bazabona amahirwe yo kugira ngo bakurikirane ibyo biganiro mu buryo busesuye noneho n'imisesengura twagiye dukora kuri ibyo byose bakwerekana bagira icyo barivugaho ariko bashingiye ku bintu nk'uko byasobanuwe muri iyo mihango kandi n'umwaka utaha tuzabigarukaho ku buryo bucukumbuye nanone tureba ibimenyetso byari bihari ibimenyetso mu by'ukuri bihinyuza abantu bavuga ngo ibintu byose ngo byaje ngo kubera ko ngo indege yaguye oya indege yabaye imbarutso indege yabaye imbarutso kuko ihanurwa ry'indege iyicwa rya Habyarimana ryabaye imbarutso ku buryo FPR Inkotanyi ifata icyemezo cyo kwica Habyarimana nayo ubwayo yari iziko mbese igihugu kizagurumana nayo yari izi ko igihugu kizagurumana ntabwo ahubwo abo ngabo basaga ahubwo n'abayibwira kuko nayo bikurigeraga ahantu rwose mfite abantu bo muri FPR bavuga ngo twakusomaga kangura ntibare basomaga kangura bari bazi neza ibyo bashobora gukora noneho ibintu bigatungana abatutsi bakicwa abatavuga rumwe na MNDCDR bakicwa niko byanagenze mu gikuri uruhe baravuga nuko kandi hari n'ubwicanyi bwari bwabaye muri iyo minsi ubwicanyi bwagiye bwibasira bamwe mu bayobozi b'amashyaka ya politiki ariko uretse n'ubwo bwicanyi bwabaye byaragaragara ko iyicwa rya Habyarimana rizakongeza igihugu cyose ko nyine umuriro uzagurumana ko hazameneka amaraso menshi mu gihugu ku buryo rero abakoze abacuye umugambi wo kwica Habyarimana kandi FPR Inkotanyi ndetse uruhare rwabo muri jenoside yibasiye abanyarwanda bo mu bwoko bw'abatutsi urwo ruhare ntabwo bazaruhungira na hamwe kuko byarigaragazaga rwose ko hazaba ishyano rikomeye cyane mvuze ibyo bwicanyi bw'abanyapolitiki nibuka muri iyi minsi ishize nigeze ko ikintu cyatanzwe n'umubare mukamugire marie asobanura ko ngo asobanura ngo iby'urupfu rw'umunyapolitiki Gapisi Emmanuel mu kwa gatanu mirongo cyenda na gatatu akavuga ngo iby'urwo rupfu ngo nanjye bazagira icyo babimbazaho ngo kubera ko ngo nari naraganiriye nawe ngo mubwire yuko ngo abateye grenade iwabo kwa nyine kwambona mpeka ubwo kandi bakaba bari hamwe nyine na Gapisi muri mu muryango wari umaze gushyiraho ngo naravuze ngo nyine akavuga yuko ngo navuze yuko ngo babateye grenade ngo kubera iyo forumu bakoze ngo bityo ngo nitwa rya Gapisi nyine ngo haba hari icyo ndiziho ngo ndetse hakaba hari n'umuvandimwe ngo wagize icyo abivugaho mu ishyingurwa rye nagira ngo rwose
nsobanuye ko ibyo Marie Claire avuga jyewe nabonye ari ibihimba nari ibinyoma nta bumwe bukomeye nari mfitanye nawe cyane bugeze aho ngaho ku buryo nari no kuvuga ngo nyine kuvuga ngo bateye grenade ngo kubera ko bari muri forumu nigeze ko kuvugana nawe mbere ashaka kwandika igitabo ku mubyeyi we kubera ko yari azi ko nize iby'amateka nkaba nari narakoze ubushakashatsi kuri MD Parmehutu yangishije inama ambaza niba namufasha kwandika icyo gitabo ku mubyeyi we ntangira gukora isesengura rya mbere nkurikije mbese ibyo yari yanzaniye byerekeranye n'amateka n'ibisekuruza by'umuryango ntangiye kumwereka ibintu uko nabonaga bimeze ahita ari igita sinongera kumubona ku buryo rero kandi ibyo ngibyo byabaye muri za 91 hari niba nibuka neza ku buryo n'ibyo avuga nyuma yaho tutakivugana nkaba numva rero ibyo ngibyo yavuze yarabihimbye hanyuma kuba yendaga Pyisi nk'umunyapolitiki hari ibyo twanyuranyagaho icyo ndacyemera si uwa mbere twari dufite ibyo tunyuranyeho muri politiki kandi nk'umunyamakuru birumvikana ko nasesenguraga cyane ibintu byinshi cyane byari mu gihugu navuze ku banyapolitiki batandukanye ntabwo ari uwa mbere nari navuze kuba rero umuntu wishwe n'ubwotanyi icyo gihe bavuga bati mu bamurwanyaga hari n'abanyamakuru hari n'umunyamakuru kanaka ibyo ubwabyo ku muntu ukora itangazamakuru ababimenyereye yuko niba umuntu yavugagaho cyangwa se umuryango wa politiki umuntu yavugagaho iyo habayemo ikintu biroroha ku bantu biba nk'impano ngufi mbese ituma abantu bavuga bati uyu munyamakuru yasesenguraga ibi bintu yenda afite uruhare muri ibi ngibi ariko rero mu by'ukuri za komando za FPR inkotanyi zakoraga ibyo bikorwa zicaga abanyapolitiki muri kiriya gihe zari zifite imikorere yazo kandi ntaho nari mpuriye n'ibyo ngibyo numvaga ko ngako nako nagasobanura tugakomeza Bwana Yozefu urakoze cyane aho iyicwa rya Gapyisi ni mu kwezi kwa gatanu 93 sinibuka niba ari tariki ya 8 ariko ni kwa gatanu 93 ariko rero FPR nyine yari izi ko icyo gihe dukeka Habyarimana kandi ko twaketse Habyarimana abo muri opposition n'ibinyamakuru niko byananditse nyine turavuga tuti Habyarimana aratumaze nyuma yaho baje kugenda bica abandi bica umuntu yatanga urugero rukomeye cyane ni yitwa rya Gatabazi ku itariki ya 21 z'ukwa kabiri 2014 tariki za 21 z'ukwa kabiri 94 bishe Gatabazi nawe tubakore Habyarimana kuko Habyarimana yari afitanye amasinde akomeye cyane na Gatabazi yari yamugiriye nabi bikomeye abanyakazu bari bamugiriye nabi Gatabazi ndetse Habyarimana yo kwisonga bityo turamukeka FPR yabaga ibintu birumvikana cyo y'abanyapolitiki icyo ry'abanyapolitiki mu Rwanda muri kiriya gihe koko byabaye mu buryo abantu batavugaga rumwe na leta ya Habyarimana mbese umuntu wa mbere washinjwaga yari Habyarimana ariko abantu bagirwa niwe kwihotanyi nazo zifite ayo mayeri yo kugira ngo zice abanyapolitiki nyine noneho bitume haza n'icyo cyuka kiri mu gihugu kigenda cyiyongera kugira ngo mu by'ukuri abantu mbese niyo byanazana n'imyivumugatanyo yo kurwanya Habyarimana abantu bavuga bati aratumaze ku buryo ndetse niyo n'indege ya Habyarimana inkotanyi zitayihanura zashobora kugenda zica abanyapolitiki urusorongo kugeza ubwo abantu bahaguruka batari ko Habyarimana akomeze yica abantu cyane cyane ko uko zicaga abantu mu Rwanda ibimenyetso byagezeho biragaragara ko ari inkotanyi zabikoraga byitirirwaga Habyarimana ugasanga noneho kuko bigenda bizamura ikintu cy'icyuka kibi cyane mu gihugu ku buryo icyo cyuka kimwe na cyo ubwacyo cyari kuzagera ku bintu bikomeye cyane byo marorerwa gusa rero ntavuga ngo Habyarimana yakekerwaga ubusa cyane cyane ko abo bose
bari bagitekereza ibyo uwe na gatsiko kakoze kudeta ya 73 bakoreye abanyapolitike kuri leta ya Kayibanda na Kayibanda ubwo arimo ndetse n'umufasha we bakanibuka inkotanyi ziteye ukuntu tariki ya 4 n'iya 5 Habyarimana yayoboye ikinamico ryo kurasa muri Kigali no mu yindi mijyi nka za Ruhengeri na za Butare niba nibuka neza none ubugacya bafata abantu bise ibyitso ni ukuvuga abatutsi bo muri elite n'abahutu bo mu majyepfo bonyine bo muri elite aho abahutu bagera kuri 60-70% ku ijana n'abatutsi 30-40% bityo rero abantu bagahurwa Habyarimana na regime ye kubera iyo myifatiriye kubo yise ibyitso kandi yakoze iryo kinamico ibyo byose rero byatumye FPL ihazamukira ikajya ivuga iti nidukora ibingibi bizitirwa Habyarimana hanagira ngo hatagira ubisimbukira ngo avuge ngo ariko ngo namwe nimwarebaga oya abanyarwanda benshi bo muri opposition ndetse n'abatutsi cyane cyane bikubitiye kuri ibyo byari byabaye muri aferi y'ibyitso nta wari ufitiye confiance ya Habyarimana ni nabyo rero inkotanyi zazamukiyeho nagira ngo rero niba nta kindi wifuza kongeraho 6B tujye mu gice cy'akabo cya kino kiganiro uruhare rwa Roni mu Rwanda twagikomojeho mu ncamake dufite igihe kitari kinini mu ncamake navuze ko ku wa 7/2018 twitabira ibiganiro mpuzamahanga ku ruhare rw'umuryango w'abibumbye mu Rwanda kuva wabaho kugeza magingo ya ngayo abahanga benshi bitabiriye ibyo biganiro basesengurira intege nke z'umuryango mpuzamahanga berekana ko mu by'ukuri umuryango mpuzamahanga ari agahomamunwa nka cya kizere kiraza amasinde niko twabivuze mu ncamake yacu nagira ngo rero uvuge uko amagambo yakurikiranye muri uwo muhango wabaye tariki ya 7/2 ni ukuvuga umunsi umwe mbere y'uko twibuka nagira ngo mu ncamake ube wabwira inshuti za Radishakwe uko abavuze baribo kuri uwo munsi witi kuri iyo tariki ya 7 noneho aho tubiri bishobore tugende twumva namwe magambo cyangwa tunavuga n'incamake sinzi ko turibona umwanya uhagije nongere ndangire abantu kujya kubishakira kuri YouTube amazina urayavuga ushaka kumva ayo magambo mu by'ukuri yashakira kuri YouTube ijambo ni ryawe 6B murakoze ubwameze ufungarambe uranyumva neza ndakumva neza ya kuko nari umusangiza w'amagambo cyangwa se umuyobozi w'uwo muhango wanako iyo nama mpuzamahanga ku ruhare rw'umuryango w'abibumbye mu Rwanda iyo nama mpuzamahanga twayikoze ku itariki 7/2 umwaka 2018 dutangira mu masaa 4 tugeza numva twaragize nko mu masaa 12 za nimugoroba icyo gihe rero kuri gahunda y'ibiganiro hari guhikaza abashyitsi ibyo byakozwe na Bwana Cikuru Mwanamayi umwe mu bayobozi ba komisiyo Verite Rwanda ASBL ni ukuvuga komisiyo y'ukuri ku Rwanda mu cyongereza twita The Rwanda Truth Commission umwe mu bayobozi bayo ku rwego rw'Ububiligi Bwana Cikuru Mwanamayi nyine niwe wahaye ikaze abashyitsi bari bitabiriye iyo conference cyangwa se iyo nama mpuzamahanga hakurikiraho rero ijambo wavuze usobanura ibikorwa by'iyo komisiyo ukuri Rwanda kuva yashingwa kugeza ubu ngubu nyuma yaho Dr. Nkiko Sengimana niwe wasesenguye yivuye inyuma uruhare rw'umuryango w'abibumbye mu Rwanda kuva umuryango w'abibumbye ukitwa Société des Nations kugeza aho umuryango w'abibumbye
ufata izina ry'umuryango w'abibumbye mu Rwanda tukaba tuwita Loni mu Kinyarwanda. Nibyo nimwe mu mvugo twakunze gukoresha cyane Loni. Arasesengura mbese kugeza magingo aya ngayo. Ibyenda tongera tubigaruka none tuza kubona umwanya wo muri iki kiganiro. Nyuma ye habaye ikiganiro cyakozwe n'umwe ingenieur w'umubirigi witwa Christian Dovel, nawe avuga ku bitera amakimbirane ashingiye kuri politiki mu Rwanda. Hari igitabo yatangaje kikaba ari icya kabiri yanditse ku Rwanda. Muri icyo gitabo nyine akaba yarasesenguraga impamvu cyangwa ibitera amakimbirane ashingiye kuri politiki mu Rwanda. Habaye n'ijambo rya Bwana Twagiramungu Faustin wabaye minisitiri w'intebe wa guverinoma y'ubumwe, n'ukuba guverinoma yagiyeho jenoside yakorewe abatutsi ikimara kurangira ku kanya. Yabaye minisitiri w'intebe kugeza muri 1995, akaba ari n'umuyobozi w'ishyaka rya politiki ryitwa Rwanda Dream Initiative, Rwanda Rwiza. Ye nibwo nahita navuga ko habaye n'ijambo rya Padiri Thomas Ndahimana, umuyobozi w'ishyaka Ishema ry'u Rwanda, akaba ari na perezida wa guverinoma ikorera mu buhungiro. Nawe hari ijambo yatugejejeho muri ya conference. Habaye kandi n'ijambo rikomeye bwari ubuhamya bukomeye bwatanzwe na Jonathan Musonera ku bwicanyi bwakozwe n'ingabo za APR, ni ukuvuga mbese ingabo za FPR Inkotanyi zitwaga APR muri kiriya gihe. Habaye n'ijambo twagejejweho bwari ubuhamya ku mikorere ya Loni mu Rwanda bwatanzwe n'inararibonye Ambasaderi Dofonse Munyeshyaka. Habaye kandi n'ijambo twagejejweho na Dr. Jean Paul Putz, nawe ni umubirigi, akaba yaravuze ku mikorere idahwitse y'umuryango w'abibumbye mu Rwanda no mu bindi bihugu bya Afurika. Yakoze icyo kiganiro cye mu rurimi rw'Igifaransa. Habaye n'ijambo ryatanzwe na Eric David, ni mwarimu umuntu yavuga niwe wandi bita ngo Professeur Emerite cyangwa Emeritus Professor, ubwo ni mwarimu gaheraheza. Ikiganiro cye kikaba cyaribanze kuri minuar ni ingabo z'umuryango w'abibumbye zari mu Rwanda muri Mata kugeza muri Nyakanga 1994. Nakwibutsa ko uyu Dr. Eric David ari ni umuntu ukomeye cyane, yagiye yigisha muri za universite zigera kuri 19 mu isi, ndetse yigeze no kuza gusura universite ya Butare agira n'isomo atangayo igihe kigufi cyane. Akaba yarayoboraga igihe cy'imyaka 15 nibaza, yayoboye faculty y'amategeko n'ibirebana n'intambara mbese n'amakimbirane hirya no hino muri universite muri kaminuza ya y'i Bruxelles, ibyo bita ngo ILB, Université Libre de Bruxelles. Uwo mwarimu rero yatanze ikiganiro, nawe nyine asesengura ibyo bya minuari hagati ya Mata na Nyakanga 1994, agenda yerekana inzitizi mu mikorere z'uwo muryango mbese z'uwo mutwe wa z'izo ngabo z'umuryango w'abibumbye, n'impamvu nta n'icyo zashoboye gukora n'ukuntu mbese nta n'icyo zamariye abantu kandi zari zaratanze icyizere kimwe kiraza amasinde. Habaye n'ikiganiro cyatanzwe na Dr. Auguste Charles Onana, nawe avuga kuri operations zaje mu Rwanda. Iki nacyo ni ikintu gikunda kuvugwaho amagambo menshi cyane cyane leta ya FPR Inkotanyi zishinja ko zagize uruhare mu itsembabwoko byibasiye Abatutsi. Ariko muri kino kiganiro nyine uyu
uyu muhanga yagaragaje mu by'ukuri izo ngabo z'Abafaransa zaje mu buhe buryo zakoze kazi bwoko ki yerekana ndetse n'inzitizi zazo. Icyo navuga mu icyo nahita mvuga ubu ngubu ni uko yerekanye ko izo ngabo aho kugira ngo zize ku butaka bw'u Rwanda ziba ariho zigira zishyira ibirindiro n'ibindi, yerekana ko izo ngabo ibirindiro byazo byari mu gihugu cya Congo, byibaza hari mu mujyi wa mbese ibirindiro byazo byari mu gihugu cya Congo aho kugira ngo bibe mu gihugu cy'u Rwanda. Ubu turaza yenda kubigarukaho igihe nikibitwemerera. Habaye n'ikiganiro kandi cyatanzwe na Dr. Théogène Rudasingwa agaragaza ko amahanga yitwara nk'ashyigikiye ubudahana mu Rwanda, atanga ingero nyine zerekana yuko mu Rwanda ubwicanyi bwabaye, yaba ari jenoside yibasiye ubwoko bw'Abatutsi, byaba ubwicanyi cyangwa itsembabwoko ryibasiye ubwoko bw'Abahutu, nabwo twita jenoside yibasiye Abahutu, yerekanye yuko abakoze ayo marorerwa ko amahanga nta ngufu ashyiramo kugira ngo bashobore gukurikirana. Cyane cyane yerekana ko nk'abari ku ruhande rw'ingabo zatsinze ni ukuri ingabo za APR za FPR Inkotanyi, ko nta n'umwe wigeze akurikiranwaho ibyaha bya jenoside, ibyaha by'intambara n'ibyaha byibasiye inyoko muntu. Afite uruhare rukomeye cyane kuri icyo kintu cy'ubudahana, kinatuma mu by'ukuri abantu bica bagakomeza bakica, ndetse n'abandi bakabareberaho bakumva ko kwica ntacyo bivuze, nta gikurikirana ihari, ko umennye amaraso ntawe uzigera amukurikirana. Ikindi anagaragaza yuko amahanga mu by'ukuri nubwo abantu bafite ibintu by'ibitangaza birwe bavuga ngo by'ibintu bashyigikiye ku isi, cyane cyane ubwo ndavuga ibijyanye n'uburenganzira bw'ikiremwa muntu n'ibindi byinshi cyane amahanga bavuga, yerekanye ko ari akarimi gasa, ko niba mu mahanga bashobora kubundikira ibyo bintu by'ubwicanyi abantu bakaba baramenye amaraso atagira ingano, amahanga akabibundikira akanga ko abantu bakurikiranwa, ndetse akanga ko n'ibyo bintu binavugwa, akavuga ati icyizere tugirira amahanga, icyizere abantu bagirira iyo miryango mpuzamahanga gikwiye kuzirikana yuko iyo miryango mpuzamahanga nayo nyine ari ibikoresho bya bampatsi ibihugu, kuko bampatsi ibihugu ni bavuga bati ikintu ntigikurikire, ikintu ntikivuge, koko n'iyo miryango mpuzamahanga izi numero yicecekere nk'aho itabaho. Habaye n'ikiganiro nyine cyasoje cyatanzwe na Bwana Eugene Ndahayo. Ndumva mu byerekeranye n'ibiganiro byari biteguye uriya munsi cyangwa ibiganiro twumvise uriya munsi, kereka niba hari icyo nibagiwe wanyibutsa. Ndumva ari ibyo ngibyo Bwana Yuzu. Akantu gato gusa mu bafashe ijambo, kuko nyine abashyitsi twagomba kubaha ijambo abashyitsi, cyane cyane abafite amashyaka ya politike. Wibukije abo tugomba gushimira nka Faustin Twagiramungu, ndetse na Padri Thomas Nahimana, uwo nagira ngo nibutse wari uhari wanadufashije cyane, ntiyavuze kubera kudufasha mu rwego rwa tekinike, ntiyabonye umwanya wo kuvuga, ni Abdarak Ishuri. Nifuza gushimira ku buryo bw'umwihariko, kuko sibwo bwa mbere aje kudufasha mu rwego rwa tekinike. Nagira ngo nanjye nshimire Abdarak Ishuri, nanisegura ko nari namwibagiwe mu bantu bari bitabiriye iriya nama mpuzamahanga ku ruhare rw'umuryango w'abibumbye mu Rwanda. Uwo muhango nk'uko yarawukurikiye kandi anatanga inkunga ikomeye cyane, yaradufashe cyane mu rwego rwa tekinike, kandi sibwo bwa mbere turamushimiye. Maze rero nagira ngo tushyireho agace gatoya gusa k'ikiganiro mu gutangira rwose, uko yatangiye aterura umu professeur emérite Eric David wayerekanye intege nkeya za minoire, intege nkeya za minoire, la faiblesse de la minoire. Ndashyiraho akanota umunota umwe gusa, ikiganiro cye cyagize iminota 38, abagishaka bakireba kuri YouTube, ariko reka nshyireho nk'umunota umwe gusa bumve nyine uko yagitangiye.
Docteur Eric David. Merci, merci de m'avoir invité à cette réunion. Et donc, on m'a demandé de vous parler des faiblesses et des manquements de la MINUAR pendant le drame rwandais en avril 1994, juillet 1994. Et donc, je vais vous exposer cela. Et alors, voilà, vous avez sur l'écran, j'espère que c'est assez grand pour que les gens derrière puissent le voir, ou sinon, il faudrait un petit peu agrandir, un petit peu zoomer sur le texte, les différents éléments qui expliquent les faiblesses. Vraiment, les faiblesses, quand je dis les faiblesses, c'est vraiment les manquements de la MINUAR pendant la durée du génocide et des massacres qui ont eu lieu au Rwanda en avril, juillet 1994. L'explication de ces faiblesses, de ces manquements, est multifactorielle, comme souvent d'ailleurs, comme la plupart des phénomènes humains. C'est souvent l'addition d'un certain nombre de facteurs qui conduisent à ce phénomène. Et voilà, si vous me remettez texte. Ngirango Sixbert abyumvise nyine aho uwo mu professeur Emerite avuga ati impamvu zatumye zateye nyine zerekanye zatumye izo ntege nkeya za MINUAR za Loni za zirekana ni nyinshi, ariko muri izo mpamvu nagira ngo nibutsa hari nk'umubare w'abagomba kurinda umutekano. Uwo mwarimu ukomeye cyane Emeritus yaragize ati muri 1993 ati umwe mu mpuguke za Loni ba expert ati iyo mpuguke yifuzaga ko byibuze kugira ngo ayo masezerano ashyirwe mu bikorwa mu mutekano hagombaga abasirikare 800,000 niko ngo mu expert wa Loni yagize. Gusa rero wari ubishinzwe wari wabihaye General Dallaire, umunyakanada General Dallaire, we yagize gutya ati ngiyo ndisabira 400,500. Uwo mwarimu Eric David aravuga ati Roméo Dallaire ntiyari anazi mu by'ukuri ibibazo by'u Rwanda, nubwo yari yabanje kuzindukira mu Rwanda akanya gatoya mbere y'icyo kugira ngo nyine asaba ubungabo 450,000. Atariko ati hari abagaciye aribo Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ati zo zavuga ko hagomba kuza mu Rwanda abasirikare b'umugenzo symbolique bagira ku 100. Ngibyo nyine bikuye muri iyo minota 38 avuga muri zo ntege nkeya. Amaherezo rero byaje kugenda gute muri uwo mubare, kuko iyo yavuze ko ibintu harimo ite factorial bihabaye impamvu nyinshi asobanura, ariko ngiye kwisizana gusa iyo ngiyo cyane cyane nyine y'umubare w'abagomba kurinda umutekano no kugira ngo nyine aya masezerano yarusha ashyirwe mu bikorwa. Amaherezo rero urumva ko Abanyamerika arabisobanura neza ati Abanyamerika ati bari bagifite ihamuka kuba barahamuwe n'ibyabayeho muri Somalia, ati ikindi cyo Abanyamerika icyo bagaragaje ati ni ubumenyi bukeya cyane, ati ubucucu mu by'ukuri yari yabivuze ati ubucucu, ati ku byerekeye ibya muri Afurika ataho bavuga ko Somalia n'u Rwanda ari kimwe, ati byose ugasanga mu by'ukuri bavuga ati kimwe muri Afurika byose ni bimwe, ibihugu byo muri Afurika byose birasa ni bimwe. Ntabwo ari ibyo ku butegetsi bwo gusa bwa Trump, rero urumva ko n'icyo gihe byari uko ku bwa Bill Clinton. Abanyamerika bavuze ati twagiriye ingorane muri Somalia, ikindi cyo dutanga amafaranga menshi, twe gihugu gikomeye gitanga amafaranga menshi, reka ukurikije n'ibyabaye muri Somalia nyine rwose hajya abantu bake cyane b'umugenzo symbolique 100, mu gihe expert mbisubiremo yasabaga 800,000, noneho Dallaire we agasaba 400,500. Amaherezo yabaye ahe? Bazanye 200,548. Nuvuga ku cya kabiri, hafi cya kabiri cyabo Dallaire yasabaga nibo byaje kwemerwa n'akanama k'umutekano k'umuryango w'abibumbye 2,458. Ikindi gikomeye ni uko izo ngabo nyine nk'uko tuba tuti abo hari umuhanga wavugaga ko hakenewe abasirikare 800,000, Dallaire ati hakenewe ni 500,000, Abanyamerika bati hakenewe abasirikare b'umugenzo b'umuhango, mbese b'umugenzo batarenze 100. Mu byo
nabo basirikare icyo bari baje gukora nicyo cyari gikomeye cyane uburenganzira bari bafite ni ubuhe ibyo bari bemerewe gukora ni ibihe mu by'ukuri bashobora kurinda kuzana umutekano gute aho niho hakomeye cyane ni ukuvuga niba banabagira 8,000 bakababoha amaboko ntibabemerere kuba bakoresha intwaro bafite ntibabemerere kugira icyo bakora ni hahandi amahirwe ari kuba barebera barebera ahubwo bakanayabangira ingata nk'uko byagenze n'ubundi icyo nacyo ni ikintu gikomeye cyane ubutumwa bari bafite icyo gihe nabwo bwari ubutumwa bwa nyirarureshwa nyine ugasanga umuryango w'abibumbye ndumva ari nacyo uriya mahanga yagaragaje nuko hari ikintu bakora kimeze nk'igikabyo bagashuka abantu bakerekana ko bakoze ibintu by'ibitangaza bakaba bambaye za uniforme zabo n'ibindi bintu mbese bibaranga ukabona ibintu bikomeye kuko umuryango w'abibumbye washinze ibirindiro ariko ibyabaye mu Rwanda kiriya gihe byatesheje agaciro cyane umuryango w'abibumbye mu bikorwa byo kubungabunga amahoro hirya no hino ku isi biriya rwose byatesheje agaciro uriya muryango w'abibumbye uretse ko nanone ariko byanabaye isomo kuko hirya no hino hari igihe ubona ingabo zigenda zoherezwa mu bihugu bimwe na bimwe zihabwa ubushobozi buruseho natanga urugero rw'ingabo zoherejwe muri Congo kujya kurwanya za nyeshyamba zari zigiwe na Kagame zitwaga M23 ingabo zagiye kuzirwanya zari zifite ubutumwa bwo kugenda zigahangana nazo kandi koko bamaze kugera kuri ubutumwa bari bafite n'ubushobozi bari bafite byatumye za nyeshyamba za M23 zihita ziyabangira ingata ahubwo na Kagame ashya ubwoba kiriya gihe nari buce mu ijambo ngira ngo nerekane nyine ko n'ubwo butumwa ugize neza yego ugize neza cyane akandi kantu yongeyeho yaravuze ati muri abo 2,548 ati abari bakanyakanye bafite ibikoresho bya ngombwa nabyo bidahambaye cyane barababirigi atabandi wasanga mu by'ukuri bari imbokoboko atanga urugero rw'abantu bo muri Bangladesh hari abo bohereza mu by'ukuri ibihugu byabo bikabohereza bihaye turiya tubunda twa dutoya cyane tutashobora kutabara abaturage no kugira ngo bahangane nyine n'abagizi ba nabi yavuze ati abo babirigi ni wapfaga kugira intwaro byibuze zipfa kugerageza tutibagiwe ko nabo babishemo 10 bakayabangira ingata nk'uko nakangura yabivuze nyine ko bazicamo bamwe bakayabangira ingata urumva ko abica abakora amahano babaga bazi mu by'ukuri nayo nizo za limite ntabwo nkatwe abaturage basanzwe twayibaga tuzi ko rwose abantu bashobora kuyabangira ingata ko kageni nk'uko byagenze kuri eto ku Kicukiro ni urubanza ruri mu bigiro rubaho ariko ababikora muri iyo kangura bavuga ati tuzica ababirigi bane noneho abandi basigaye bagende noneho turwane intambara tuyitsindwa amahanga dukuru y'amaboko none abahutu basigaye bicwa bakorerwa iyicaruzo barageze umunsi bakavuga bikomeza ngaho fatira ngo nongere akantu yuko gihe nemeza rwose ko ziriya ngabo z'umuryango w'abibumbye ubwo nyine navuga umuryango w'abibumbye ko wagize uruhare rukomeye cyane mu urabona mbese mbere ya jenoside yakorewe abatutsi urabona ko ingabo z'umuryango w'abibumbye zikimara kugera mu Rwanda n'ibikabyo byinshi cyane berekana nyine ibitwaro bya bitwaro bihambaye bya shari n'ibindi byo binini zajyaga mu kirere na za helikopteri zabo zazengurukaga nyine igihugu hirya no hino byatanze icyizere gikomeye cyane ko nta kintu gishobora kuba ko nta muntu ushobora kurenganywa izo ngabo zihari byatumye noneho abanyarwanda bari bamaze iminsi bapfukiranwe badashobora nyine kwisanzura ngo bavuge icyo batekereza bagaragaze ibyo baharanira mbese baragaragaye kuko baravuga bati nta waturenganya uwaza kuduhohotera ziriya ngabo ntabwo zabyemera bituma abantu bisanzura bavuga ibaniga noneho binatuma n'umwuka mubi hagati y'abanyarwanda urushaho kuzamura intera icyo nacyo cyabayeho kuko muri uko kwivovota abantu nyine nabo bakavuga abantu bapfukiranywe imyaka n'imyaka bakirekura bakavuga ibaniga
bakagaragaza akababaro kabo bakavuga mbese bakagaragaza itotezwa bariho bakorerwa byatumye ababatotezaga n'ababatoteje nyine habaho ikintu kimeze nk'ubushyamirane noneho ariko abantu bakizera ko ingabo baravuga ati ingabo za Leta y'u Rwanda zihanganye n'ingabo za FPR Inkotanyi bakavuga ati ibyo byose ingabo ubwazo hagati yazo ziri ku rugamba zirahanganye ariko bakavuga bati ntabwo ingabo arizo zizaza kwica abaturage cyangwa n'abanyapolitiki batavuga rumwe na Leta kuko baravuga bati ingabo z'umuryango w'abibumbye ziri hano zizadutabara ku buryo n'abantu barindwaga n'izo ngabo mu by'ukuri umuntu yambaga ko icyaba icyo aricyo cyose nta muntu wabakoraho kandi rero ngira ngo wabonye ukuntu minisitiri w'intebe wari minisitiri w'intebe icyo gihe nyakwigendera gata Uwingiyimana imana ukuntu yishwe arinzwe n'izo ngabo z'ababirigi nta n'umwe warashe n'isasu yego bwabyo reka tugana ku musozo rwose twibutse yuko atari izo ngabo zari zije ngo zitazi neza uko ibintu byagendaga na Romeo de Rutaro z'uko byagendaga ariko ayo mahanga yose uhereye ku Banyamerika babirigi n'abandi bose bari bafite abambasaderi aho ngaho za ambasade zikomeye zizi byose tutakira tubwira ariko nazo ubwazo zifashe gute ahareka gatoya nshyireho umunota umwe n'igice hafi n'igice wa ambasaderi Munyeshyaka aho avuga ko yabonye na nyine muri uko kuza ku umuzo w'ababirigi yibukije ambasaderi Swine ati rwose ubirigi bukwiye gufata responsabilite yabwo bitari byabaye ku Kicukiro bitari byabaye mu bantu bataye babategeraga amaboko bakaza kwicwa hari umuryango ntazibagirwa na gatoya kuko nari mbazi twari tunaturanye umuryango wa Fidele Seburikoko n'umugore Polete ubona kuri za video barindira bateze amaboko batiri mutuva na ngaho interahamwe zireta zitwica bakabasiga bikaba nk'ibyo byo ku Kicukiro reka twumve gatoya ambasaderi Munyeshyaka ndumva ntabwo turi ubona umwanya gushyiraho baonana n'abandi bavuze rwose na ba Jean Paul Pusi turabafite ariko abantu bajye kubishakira reka dushyiraho gatoya ako ka extrait ka ambasaderi Munyeshyaka ya l'ONU mu Rwanda abambanjije babivuzeho ku buryo buhagije icyo nakongeraho kuri Raminoir ni uko l'ambassadeur Suinen invite les anciens ambassadeurs rwandais à une réunion à un dîner et j'ai participé à ces réunions et lorsque on a cherché un pays qui pouvait piloter la Minoir je me suis levé pour dire que la Belgique doit assumer ses responsabilités. Guy Tony était là et il a dit il faut qu'au moins il y ait quelqu'un qui le dise. Vous avez écouté les manquements, l'échec. Ce que j'ai encore à ajouter, l'ONU envoie une mission, quel que soit le nom. Mais ces gens-là ne connaissent pas le pays. Et il faut qu'ils se renseignent, ces personnes. Cette méconnaissance, c'est un défaut. Méconnaissance, nous voyons au menu au Kenya, au Rwanda, nous voyons une injection kuri kumuryango wabibumbye ariko n'abari buzi nk'ababirigi ntacyo bamariye abanyarwanda bitadukuraho uruhare rwacu nk'abanyarwanda kuko nitwe mbere na mbere twagomba kwimenya nitwe na mbere mbere na mbere n'ungu tugomba kwimenya nagira ngo rero Six Bell ufate ijambo rwose dusoze kino kiganiro kuko ibibazo byacu ni birebire kandi tuzakomeza kugenda tubigarukaho buhoro buhoro ijambo ni ryawe yawe urakoze
ikiganiro nk'iki wa mugani gikwiye kugira igihe kirekire cyangwa se tukazongera kukigarukaho, cyane cyane ku bijyanye n'impuzamahanga ku ruhare rw'umuryango w'abibumbye mu Rwanda. Ni byiza ko twashaka umwanya rwose tukabigarukaho, cyane cyane ko havuzwe ibintu bikomeye cyane bigaragaza ko umuryango w'abibumbye wabaye nka nyine cya kizere kiraza amasinde, cya gihu abantu babona bati bati imvura iraguye ariko bagategereza bagaheba, ku buryo umuryango w'abibumbye kuva mbere utarabona umuryango w'abibumbye ukitwa Société des Nations, icyo gihe nibwo umuryango waragije u Rwanda igihugu cy'Ububiligi. Iyo ni intego ya mbere. Uribaza kugira ngo umuryango w'ibihugu binyuranye cyo ku isi yemeze ko igihugu kinicyo kiragije ikindi. Ni ukuvuga ko abo bantu bafashe nk'ibitambambuga cyangwa se nk'atari abantu buzuye, nk'aho icyo gihugu atari igihugu cyuzuye, kuko u Rwanda uko rwari kose rwari mu bihugu bike cyane byari bifite ubutegetsi bumwe, ubutegetsi bwari mu gihugu, kandi ugasanga ari ubutegetsi bwari bufite uko bukora ku buryo wasangaga bugenda bukagera mu turere twose tw'igihugu, cyane cyane ndavuga aho ubutegetsi bwa cyami Nyiginya bwageraga, wasangaga ubwo butegetsi bugenda bukagera no ku musozi wa kure cyane, ugasanga ari ubutegetsi bwari bufite ukuntu bwubatse ku buryo bwari bufite n'inzego zinyuranye. Noneho rero ugafata igihugu nk'icyo ukakiragiza ikindi, ubwabyo iyo ni intego ikomeye cyane. Ikindi nyine cyagiye kigaragara ni uko umuryango w'abibumbye ibintu byinshi cyane byagiye bikorwa mu Rwanda, hari igihe boherezaga inzobere, za nzobere ahubwo ngo zikore akazi kazo, zigende kuko zisesenge, zige igihugu, zige ibintu, zitange imyanzuro ifatika ishobora gukorwa, ibintu by'inzobere z'abahanga byiza, zikigera nko muri hoteli zikaganira n'abantu bake cyane, ubwabo ntibishakire, ntibagire wa muhati wo kugira ngo bishakire amakuru afatika nk'uko yatuma ibyo batanga byakubakirwa n'ikintu cyagirira igihugu akamaro. Ibyo rero byatumye ibyagiwe mu Rwanda haba muri 59, haba muri za referendum zabaye muri 60, sinuka niba referendum yabaye muri 60, ibyo byose nyine bigaragaza yuko umuryango w'abibumbye uko wagiye witwara ku kibazo cy'u Rwanda ntabwo byari bihwitse. Ikindi muri 59 habaye imvururu mu gihugu, hari abanyarwanda bishwe benshi, abandi barahunga, abandi barasengerwa, baratwikirwa. Usanga umuryango w'abibumbye kandi icyo gihe waritwaga ko ari wo nyine ukurikirana hejuru ibyabaga mu Rwanda. Nubwo u Rwanda rwari rugikoronijwe n'Ububiligi, ariko Ububiligi bwakoronizaga u Rwanda busa naho buri mu butumwa bw'umuryango w'abibumbye. Ugasanga nyine ibyo bintu byose umuryango w'abibumbye ntabwo wigeze ugaragaza ari ubushake, ari imbaraga zo kugira ngo ibintu bijye mu nzira nziza, ntabwo icyo kintu kigeze kigaragara. Nyuma yaho uko abantu bagiye bicwa mu Rwanda, iyo inyenzi zateraga hakaba amatsembatsemba hirya no hino, hakaba ubwicanyi bwibasiraga abanyarwanda bo mu bwoko bw'Abatutsi, abanyapolitiki bishwe muri 73, abayoboraga Repubulika ya mbere bakicwa n'ubutegetsi bwa Habyarimana Juvenali, abanyarwanda bagiye bapfa urwungurwungu. Ibyo byose usanga umuryango w'abibumbye akamaro kawo, uruhare rwawo rutaragaragaye. Cyane cyane twagiye tuvuga umuryango w'abibumbye tukavuga ruriya rwego rukora yenda si bya n'ibindi, umuryango w'abibumbye umuntu yavuga ko yagiye agerageza kugira utuntu afasha mu gihugu, navuga nka biro bya FAO byafashaga mu by'ubuhinzi, bagize imishinga ikomeye cyane yagiriye akamaro abanyarwanda. Ariko rero usanga ibintu bya politiki ni ibintu usanga bifite intera ndende ku buryo bigenga byinshi cyane mu bikorwa ahantu mu gihugu. Niyo mpamvu iyo ibintu mu rwego rwa politiki byangiritse bigenda bikangiza na bya bindi byose, ni nayo kandi ibyo biranumvikana kubera ko muri politiki abanyapolitiki bakoze nabi
biragenda bikabigira ingaruka no ku muturage wihingira wibereye n'ahantu rwose kure cyane adafite aho ahuriye n'ubwo butegetsi, biragenda bikamugiraho ingaruka. Ingero ni nyinshi cyane, umuntu ntabwo yakwirirwa azirondora. Nyine bikaba byaragaragaye yuko uruhare rw'umuryango w'abibumbye mu Rwanda rwabaye rubi, agahomye umuntu wakabaye muri 1994 muri jenoside yibasiye abanyarwanda bo mu bwoko bw'abatutsi, ubwo ingabo z'umuryango w'abibumbye zaje mu gihugu mbese mu karasisi gakomeye cyane, abantu bavuga bati hano itsembabwoko ntari kibaye, kuko ibimenyetso nk'uko twatangiye tubivuga byari bihari, ibimenyetso byagiye bigaragara ko itsembabwoko ryashobokaga, ko jenoside yashobokaga, kandi ko hari ibintu bimeze nko kwitoza kuzatsembatsemba abanyarwanda ari abatavuga rumwe na leta cyangwa se n'abanyarwanda bo mu bwoko bw'abatutsi. Twagiye twerekana ko ibyo bintu byari bihari, ku buryo rero abantu baribeshye bati umuryango w'abibumbye ubwo ingabo zawo ziri hano ntabwo abantu bagiye kwicwa, ntabwo abantu bakijwe nk'isazi. Uko byagenze ni uko jenoside yakorewe abatutsi yatangiye, kandi ubwo byahereye ku iyicwa ry'abanyapolitiki batavugaga rumwe na perezida Habyarimana. Abo babishwe nibo bahise bicwa ako kanya perezida Habyarimana akimara kwicwa, niho ku banyarwanda mu bwoko bw'abatutsi jenoside nyine ikomeza umurego. Icyo gihe ingabo z'umuryango w'abibumbye zarigendeye ziva mu Rwanda. Impamvu zagiye zitangwa nta n'uwazitsinda, kuko ni impamvu z'amafuti. Ntabwo wohereje ingabo mpuzamahanga zahawe ubushobozi budasanzwe, zahawe uburyo bukomeye cyane, none izo ngabo zikagira impamvu izo ari zo zose zasobanura zatuma zibona abantu bariho bica abandi zikigendera. Kiriya ni ikintu gikomeye cyane, ku buryo leta y'u Rwanda iyo iza kuba leta ireba kure. Urubanza rwa mbere rwagomba kureba umuryango w'abibumbye mu gusaba indishyi z'akababaro, mu gusaba impozamarira z'abanyarwanda bapfushije ababo muri biriya bintu. Nge numva urubanza rukomeye rwa mbere rwaragomba kureba umuryango w'abibumbye, aho kugira ngo abantu birirwe birukanka ku bandi nabo batanishoboye nabo batanariho. Mbona umuryango w'abibumbye ari ukwiye gukurikirana. Ikindi nanone navuga mbere yo gusoza kino kiganiro ni uko umuryango w'abibumbye wakoze raporo bise mapping report ku bwicanyi bwibasiye abanyarwanda bo mu bwoko bw'abahutu, ndetse muri iyo raporo bavuga yuko iyo raporo ikabivuga yuko ubwo bwicanyi nabwo ari jenoside, ko bigiye mu rukiko rwabigenewe nyine ubwo bwicanyi bwakurikiranwa nka jenoside. Birumvikana ko icyo ni ikintu gikomeye cyane, kuba iryo sesengura ryarabaye bagakusanya ibimenyetso binyuranye bakagera kuri iyo myanzuro barangiza bagashyira mu kabati, aho kugira ngo bakurikirane abagize uruhare muri iyo jenoside yakorewe ubwoko bw'abahutu, ibi bintu bikajya mu kabati bigaherera iyo ngiyo. Nguwo umuryango w'abibumbye n'ahandi mu bihugu bikennye. Usanga kenshi ibyo tubona ni nk'inzu iba isize ingwa y'umweru inyuma, nyine ugasanga ibintu byerade ariko imbere byaraboze, imbere nta kirimo. N'uriya muryango w'abibumbye nge niko nkubona nkurikije mpereye ku rugero rw'imikorere yawo mu gihugu cy'u Rwanda, haba mbere y'ubwigenge bw'u Rwanda, haba mu gihe cy'ubwigenge bw'u Rwanda, haba muri jenoside yakorewe abanyarwanda bo mu bwoko bw'abatutsi, haba no muri jenoside yakorewe abanyarwanda bo mu bwoko bw'abahutu. Umuryango w'abibumbye rero ngiye ni uko mubona. Nagira ngo nsoze nyine kino kiganiro nk'uko ubisabye, ngushimira ubwitange ukomeje kugaragaza, ngushimira ibiganiro bikomeye cyane utugezaho. Ndagira ngo nongere nshimire abanyarwanda bitabiriye iriya mihango, hari iriya nama mpuzamahanga ku ruhare rw'umuryango w'abibumbye mu Rwanda, hakaba nyine iyo nama yabaye ku itariki 7 Mata umwaka 2018 i Bruxelles mu Bubiligi. Nkaba ngira ngo nshimire kandi n'abanyarwanda bitabiriye umuhango wo kwibukira hamwe abanyarwanda bishwe bazira ubwoko bwabo. Uwo muhango ukaba warabaye ku itariki 8 Mata 2018 ukaba warabereye nabo i Bruxelles mu Bubiligi. Nkaba nongeye kurarikira abanyarwanda b'umoko yose
kuzitabira umuhango umwaka utaha kubera ko twiyemeje ko ibintu tuzabikomeza nituba turi mu buhungiro tuzongera tubikore nituba twaratashye Rwanda kandi naho tuzabikora icyo kintu cyo kwibukira hamwe ni ikintu dushyira imbere mu Rwanda kuko niho tubona ejo hazaza heza h'u Rwanda rwacu igihe abanyarwanda bo mu bwoko bwose abatwa abatutsi abahutu igihe bose bazahaguruka bati twibukira hamwe abacu bishwe bazira ubwoko bwabo icyo gihe bazira ubwoko bwabo bityo dushyireho iyo kirazira kandi iyo kirazira ishyigikirwa na buri bwoko na buri wese wo mu bwoko bw'abanyarwanda yaba umutwa yaba umuhutu yaba umututsi twese duhagurukira hamwe tuvuge tuti iki kintu mu gihugu cyacu kirazira ntabwo kizongera kuba murakoze rero urakoze cyane Six Berry nagira ngo mu gusoza nanjye mvuge gatoya cyane nibutsa yuko muri uwo muhango tutibagiwe na bagenzi bacu inshuti zacu abantu badufata nk'impanga bagenzi bacu Burundi nabo muri ibyo bihe bagize amakuba y'iwacu abyara amakuba y'iwabo n'amakuba y'iwabo akabyara y'iwacu kandi rimwe na rimwe bigaterwa n'udutsiko nako kenshi bigaterwa n'udutsiko nk'uko muri ibyo bimenyetso twabiganiyeho hari habayeho n'iyicwa rya Perezida Dadai Melchior tariki ya 21 z'ukwa cumi umwaka w'igihumbi kimwe 1993 ni ukuvuga amezi atandatu mbere yo kwishyanura iwacu ndetse uwo muperezida w'umuhutu wa mbere wari watowe mu buryo bwa demokarasi amaze kwicwa byagize ingaruka zikomeye cyane mu Rwanda biza gukubitira kuko no muri iyo ndege ya Habyarimana hahanuwemo wamusimbuye witwaga Cyprien Ntaryamira abo bombi bakaba bari barize no mu Rwanda barize no mu Rwanda agiye kunari nabazi ku giti cyanjye kuko nkanda dayiwe twarirangije nko muri groupe sco y'Ibutare tukaba twarakomeje kumenyana ndetse na Ntaryamira yigaga inyuma yanjye ho gatoya bityo rero ibyo byose bikaba byaragiye bizamura ikibazo cy'amoko ayo mahanga arebera ndetse n'utwo duco tw'inkozi z'amahano nyine dushaka ko amaraso ameneka tukaba twaragize mu by'ukuri twari abenshi mu babikoze atarahanwe abahanwe indege ntibahanwe bumaze kubivuga abakoze ayo mahano y'u Burundi ntibarahanwe amagingo ya ngaya muri uku kwibuka rero muri uku kwibuka turibuka n'abagenzi bacu b'i Burundi abishwe mu ntambara ikomeye cyane yamennye amaraso nayo muri uwo mwaka 1993 ndetse ikaza no gukomeza kimwe n'uko harimo n'abandi Barundi biciwe mu Rwanda ariko tutibagiwe ko harimo n'abakoze ishyano mu Barundi nabo bakica abatutsi batagize icyo batwaye mu Rwanda ibyo byose tuzabigarukaho mu biganiro byacu bitaha abakozi b'amahano bagomba guhanwa ubundi abeza bagomba kwibukwa kandi ukuri niko kuzatwunga ijoro ryiza rero nshuti mwarimu duteze amatwi nshuti baradishakwe ni aho ubutaha mwari kumwe nanjye Joseph Ngarambe hamwe na Six Musangamfura